ubutumwa rero ni ubwa Mutesi. Mutesi nawe ati shanga dusobanurire. Iyo uzanye ibintu by'igitare mu gitsina biba ari uburwayi. Natangiye kubibona kandi sindajya mu mihango. Urakoze Mutesi. Mutesi niba utarabona imihango na rimwe, birumvikana uracyari muto, uracyari utangiye ubwangavu, ariko kuko mbyumva ushobora kuba waramaze kuzana ibindi bimenyetso biranga ubwangavu, nko gutangira kumera amabere, nko gutangira kuzana insya, incakwaha n'ibindi bitandukanye. None watangiye kubona ibintu by'ururenda biva mu gitsina. Reka nkubwire ko ubungubu nonaha ntabwo ndi bubashe kukubwira niba ibyo bintu by'ururenda biva mu gitsina cyawe by'igitare ari ibintu bisanzwe cyangwa se niba bidasanzwe, kubera yuko ubundi iyo umuntu yenda kujya mu mihango ya mbere atangira kubibona, kandi abazakomeza kujya bibona bitewe n'iminsi ukwezi kwe kugezemo. Bivuga ngo iyo umuntu burya arangije kubona imihango, hari igihe kigera rwa rurenda rugatangira kugenda ruza, yagera mu minsi y'uburumbuke rukiyongera cyane, rukaba rurenduka cyane kandi rubonerana, hanyuma kandi iminsi y'uburumbuke yashira rugatangira kugenda rugabanyuka rugabanyuka, akajya kongera kwegera gusubira mu mihango nta atakiri ufite. Iyo rero umwana w'umukobwa yenda gutangira kubona imihango bwa mbere, urwo rurenda narwo ajya rubona mu gitsina, birashoboka rero ko ari rwo watangiye kubona. Ariko biranashoboka ko ibyo uri kubona ari uburwayi, kuko ntabwo turi kumwe ngo umurebere ngo nkubwire ngo urwo rurenda rwawe rurasa neza, ni urusanzwe. Reka nkubwire rero ngo ntacyo byaba bigutwaye, ugiye ukajya kwa muganga ahakwegereye kuri Centre de Sante, hanyuma ukababwira ikibazo ufite, bakagukorera ibizamini, bakakurebera niba ibyo ngibyo uri kubona ari uburwayi cyangwa niba atari uburwayi. Iyo nibasanga atari uburwayi, uzamenye ko ubwo ngubwo ari ibimenyetso byo kuba wenda kujya mu mihango, kandi nusanga ari uburwayi, icyo gihe nabwo bazakuvura. Byaba byiza rero uticaye mu rugo, ahubwo ukajya kwa muganga bakagukorera ibizamini bakakubwira.